ndaterefona unterefone urusengero rwakona rurakingura ndaza numvaga nubwo naza simbwirize nkaba mu gitaramo kimwe ariko nkababona numvaga bihagije ariko imana yagize neza twabanye nabo ku wa gatanu n'uyu munsi nongera kugira umugisha ndi umunyamugisha cyane imana izingirira neza burirana n'igiterane cyagisubizo nanezerewe cyane bwana sifiwe barambwiye ko bafite igiterane mpita numva nzakora mu gitondo nanjye nkaza nkumva ijambo ry'imana buriya nta bintu bizabimera neza sinzamenya nimba iyo nanjye ndi kumbwiriza niko muzamumererwa muzamumererwa neza buriya namerewe neza nzanumva mbuze nk'uko ngira bavuga butumwa beza ndashima imana rero ko n'ubundi nayo itanze n'undi mwanya cyangwa se undi mugisha wo kugira ngo nanjye mbasuhuze mu ijambo ndabakunda mwese mu izina rya yesu none reka dusome ijambo nashimira abavugabutumwa barangije turabanezererewe cyane dufite amatsiko yo kumva ubundi uri inyuma ariko mwe murangije turabanezererewe muvuze ibintu bikomeye kandi byiza kandi imana ibakomeze imana ibahe gutera imbere kugera aharenzeho mushobora gutekereza mwebwe reka dusome ijambo ry'imana ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka 22 umurongo wa 31 tugeze ku murongo wa 34 hanyuma agira undi muntu witegura gusoma Matayo 26 na 33 njye ndasoma Luka 22 31 kugeza kuri 34 undi witeguye nawe aze gusoma Matayo 26:33 reka dusome mu izina rya Yesu kandi umwami Yesu aravuga ati Simoni Simoni dore Satani yabasabye kugira ngo abagosore nk'amasaka ariko weweho ndakwingingira ngo kwizera kwawe kudacogora nawe numara guhinduka ukomeze bagenzi bawe Simoni nawe agiye kuvuga aramubwira ati mwami niteguye kujyana nawe no mu nzu y'imbohe ndetse no mu rupfu Yesu nawe asubiza Simoni aramubwira ati Petero ndakubwira ukuri yuko uyu munsi ingoko itaza kubika utaranyihakana gatatu kutanzi amen kadusome nabwiza nk'uko bwanditswe na Matayo igice cya 26 no ku murongo wa 33 maze Petero aramusubiza ati nubwo bose ibyawe biri bubagushe njeweho ntabwo bizangusha amen twabumba bibiliya kugira ngo twihute abavugabutumwa bane ntiboroshe kujera umuyobozi wa gahunda imana iguha umugisha nimba ari uko gisubiza izikora twese twirubure karibu kuko abandi bahaye igisirimbo umwanya ijambo ry'imana bararinika ariko mbonye muri abantu beza reka nguhe ukuboko bariko baravuga gukorera imana umuvugabutumwa wa mbere yavuze ngo abantu barimo kureka gukora kubera ko batizeye ibihembo njyewe narabibonye njyewe Yesu yarambye nze nkiri hano ku isi abadamu bazaza ejo zobabwira ubuhamya n'abandi bose boza ejo zobabwira ukuntu imana izihemba neza ikarenza kwa kundi ADEPR yaririmbye ngo iyigukerereje izigutegera imana izihemba neza kandi ikaduhemba tukiri mu isi njyewe yarampembye ubu ni njyewe uyifiteho umwenda nije ufite amadeni yayo ariko ku giti cyayo ntacyo nyishinje muhumure mukorera imana izaduhemba hano ku isi kandi nawe izaguhemba kandi no mu ijoro izaduha ubugingo imana ibahe umugisha ngiye kubabwira intambwe zirindwi zibanziriza umukristo kugwa intambwe zirindwi zibanziriza umukristo kugwa turavuga 6 iya 7 niyo yo kugwa
Yesu yatoye abigishwa ahamagara abigishwa 12. Wamara guhamagara abigishwa 12 abashira mu mirimo. Ntabwo bose bashitse ngo bakore umurimo umwe. Yagiye atanga abashira mu mirimo ba Filipo bari bashinzwe protocol. Yuda amuhereza kubika ifaranga. Nukuvuga ngo aza gukuramo batatu birashoboka ko ariwe yari yaragira icyizere cyane. Akuramo batatu Petero na Yakobo na Yohana. Yakobo na Yohana baravukanaga bari bene Zebedayi. Ashiramo na Petero mwene Yona. Ngo amare kubatoranya noneho iyo yabonaga hari igikorwa gikomeye cyane yazamukanaga abo batatu akabajyana ku musozi abandi bagasigara mu mirimo. Kandi nibo bantu yabikije ibanga rikomeye yahoraga babwira ngo mwebwe nubwo mwese muri abigishwa ariko mwebwe mbagirira icyizere. Muri aba batatu nanone akongera akagirira icyizere Petero kurusha abandi bose. Mumbaze icyatumaga mugirira icyizere. Ariko usomye igitabo cy'Izakozwe n'Intumwa wahita umenya neza neza ko Yesu atari yaribeshe kubera ko Petero yakoze ibintu bikomeye kujya gurusha izindi ntumwa. Amen. Niwe muntu wavuze rimwe gusa iminota mikeya parole rimwe gusa ahagaze disikuri aravuga ngo ibimubonye mu Byakozwe n'Intumwa igice cya kabiri ngo ibimubonye uko ahagaze nk'uko mpagaze abantu 3000 birakizwa. Kandi abagabo kuko abayuda bahezaga abagore baravuga ngo abagabo 3000 kandi abagabo mu matsinda bazaba bakeye haba no muri materinite nibo bazabavuka ari bake uko ni ukuvuga ngo nimba 3000 by'abagabo zarakijijwe abagore bari nk'10,000 avuze gusa rimwe. Ese ko murumva umuntu atarakwiriye kugirirwa icyizere? Petero niwe Bibiliya izivuga ngo kubera ibitangaza Imana yamukoreshaga ngo igihe yaciwe iwe ntibagaze bamuzanira abarwayi ngo aguma acugute ngo ari wakubite kwa kundi kwabere bakiri haruguru hari abazakubita ngo amapepa asohoke iwe ngo bagaze barambika abarwayi ku muhanda bamenye gusa ngo Petero aracamuhumba ngo bakazana abarwayi bakabatondesha ku muhanda. Igicucu cya Petero nicyo cyonyine cyakijije abarwayi abadayimoni bakamasohoka. Igicucu gusa murebe igicucu igicucu se kidakivuka ko murumva Yesu yari yamwizereye ubusa. Hariho ibintu byinshi ariko umunsi umwe tugiye kumwifashisha nk'imfashanyigisho ariko murumva ko muvuze neza siko bimeze ariko hari ibintu byamubayeho. Ibi byamubayeho reka tubyifashishe kugira ngo namwe mutinye kandi byabaye kuri uwo mugabo w'ibihangange namwe mutinye icyo bibiliya iberaho ngo ijambo riberaho kugira ngo dutinye ritubere akabaro nitugeraho undi ya Satani biri wavuga ngo amen. Wa mugabo w'igitangaza umunsi wa nyuma wa Yesu amaze gusangira n'abigishwa Pasika neza neza hari hasigaye ijoro rimwe gusa cyangwa se amasaha kugira ngo Yesu agambanirwe kandi yicwe ngo agiye gusenga Yesu mwiyerekwa kuko yahoraga mwiyerekwa ngo akubite ijisho ngo abona Satani ngo yagiye gusabisha abigishwa bwira mugenzi we ngo Satani azadusabisha iminsi yose kandi ntatinye ibyo turi byo ntatinye n'ibyo tuba ntadutinye ni igihume ku mutima mubi ntadutinya ntaza yubaha ngo asabisha abigishwa aragenda aravuga ngo abigishwa ndashaka kubagosora uyu munsi. Yesu ahindukirana abigishwa bose bariko basangira arababwira ngo nabonye Satani ariko basabisha kugira ngo agire gute abahemure kandi ngo ndabagarukiriza hano ngo arabagosora ngo bijya kwamasaka muratumbuka mu kanya gatoya ngo ariko ahindukirana wa mugabo gambabareyo ngo azaho hano aravuga ngo ariko wowe Petero ibaze Imana kugushingura wenyine mu bantu 1000 aramubwira ngo ariko wowe Petero ngo nagusabiye ngo kugira ngo kwizera kwa kudacogora ngo kandi numara gukomera ngo urakomeza abagenzi mwumve icyo cyizere yemwe mwumve icyo cyizere Petero yasa kimara kuvuga gutyo ahita akora ikintu
yatekerezaga umwuka wo kwirarira hano mu butumwa bwiza bwaruka bwavuze ngo niteguye kujana nabo no mu nzu y'imbohe mu butumwa bwiza bwa Matayo haravuga ngo nubwo ngo ibyanje ibyawe biri muhemura abandi yamayigiranaga yamaga ngo ariko jewe jewe mbese yamaga ngo je satani ndiyo wagira gute ashoko ngo jewe niteguye ngo kujana na mwumve nimwumve ururimi ururimi bantu bima urunguru urutugira Yakobo yaravuze ngo ruzagwirarira ibikomeye hari umukecuru wumvishije umuntu yirarira ibyo akora babagore bataza bashobora nko gukora cyane ariko mukanwa baza bahinga bakama bamara umusozi umukecuru ngo aravuga ngo mu musozi ngo nta musozi mu rurimi nta musozi ubamo noneho Petero aravuga ngo arurimi ngo jebo niteguye no gupfana nawe Yesu aramwitegereza aravuga ngo Petero we nshobora kubwira ukuntu inkoko iraza kubika gatatu ngo nyihakanye yuko utagize gute utanze icyo Petero yakoze ni igiki ni ikintu cyitwa kwirarira kugira gute bakora gisubiza kugira gute ikintu cyitwa kwirarira ni icyago gikomeye mu buzima bwa Gikristo Yesu yari yiteze ko Petero agiye kuvuga ati ngaho nsabira vuba vuba ahubwo unkoreho unacugute gira nze gukomera yamamubwira ngo nta mpamvu zo kunsengera uniondole majivuno Sero yako habari za mbingu kizazi changu Mungu anaishi uniondole majivuno umesha kiburi uta akili zangu akili zangu wanani Yes, I'm going to give you
zambere ngo abwire ubwa kabiri ngo abwire ubwa gatatu bariko basubiza ikibazo kimwe natwe tuzadusubiza ngo umutima urabikunze ngo ari ku mubiri ayee yawe mubiri we baririmbyi bazava ngo icyapa nkazatandukana nawe ne nta n'ukundi gutandukana neza ni ugutandukana utaguhemuye si uko utazarwara si uko si urundi rupfu rwiza icyamba tukazatandukana n'uyu mubiri neza utagize gute utaguhemuye yesu abona ngo ko baragona intambwe ya kabiri yo gusubira inyuma ni ugusinzira muri uru rugendo rwo kujya umukozi w'imana yabikozeho abantu barasa yego si bose ariko hari abantu basinziriye hari abakirisitu basinziriye bari ko bagona bananiwe kwihangana sayi n'ubona urasinze icya gatatu iyo ubanye urirariye icya kabiri ugasinzira icya gatatu guhubuka arahubuka ni petero niwe wabonye igitero kije kandi yesu yari yababwiye ngo mwirinde ntimurwanishe inyama n'amaraso urugamba rwaje si ubwo inyama n'amaraso kubera ko kera yatatswe kabiri esikariye imwe yayivuyeho iya kabiri ayivuyeho ngo agere ku ya gatatu kera byari byakorogotse mu mutwe ngo bajye guhura gutyo ngo yamashomore inkota bakubise umugaragu w'umutaha amuciye ugutwi yesu aravuga ati se nakubwiye kare iyo uza kwemera ugapfukama tuba utangiye kunkoresha amakosa yesu se ni mwiza bafata kwa gutwi agira gute abasubiza ni ukuri nta muntu waraye usenguza uhubuka kugira ibintu wihanganiye uri gusenga iyo uretse gusenga biza bikunanira kandi uhubuka witegure ngo intambwe ya gatatu uzohubuka mu magambo uzohubuka mu rugo uzahubuka mu ikanisa uzahubuka kuko fure izi dufata ni amasengesho tugire imana yacu gutya semeni haleluya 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 uko muri kubona aya madivorce yabaye si uko abagabo babaye babi cyane kuruta abandi si n'uko abagore babaye babi cyane ahubwo ni amasengesho umuntu asohoka mu rugo ahubutse ndimo gutangara ari mukuru abahubuka bakahukana umugabo yamara gushitse undi ejo bundi nabonye bamuzana ngo bazane umukobwa wabo umuhungu ubyishikirije uwuhe kuba murazana umukobwa gute yasohotse ahubutse naguma agende nakomeze none ko yasohotse naguma akongoboke si umugabo si wamusohoye uwo mwana twari duturanye muri kenya si wowe wasohoye umukobwa yego guhubuka ni igikorwa cy'abantu badaheruka gusenga iyo uri gusenga uza wihaye sema haleluya nta mpango yateye ngo ntabwo ari sayizi yiwe oya sayizi zose ni iziwe ahubwo ikibazo ni uko amaso yo mu mwuka iyo utari gusenga azapfa ukabona umugabo atagukwiriye cyangwa ukabona umugore atagukwiriye icya kane bageze ku mutambyi yesu yafashwe icya kane bakiri mu rugendo gusa arongera kandi aratakwa ntiyaguma ntiyahunga nk'abandi abandi bari bihungiye bike kandi ntacyo bazaruhaga kuko ntiyahunga abo bakirisitu nibo nti ntabwo umukirisitu uzi uguma mu ikarisa ryanga akaza aguma akagamba pasiteri akaguma akagaya ibyo biri kubikorwa ntasohoke kandi akagumamo ariko akagumamo ari ameze nk'ikimungu mu itorero niwe uzi uvuga adasohoka agahamagara abandi ngo noneho nkorewe uko pasiteri wacu yagize icyo gihe kuri imana yakinguye amakanisa wagiye mu ikanisa haba imiryango ibiri haba umuryango winjira haba n'umuryango usohoka kwinjira ni uburenganzira bwawe no gusohoka ni uburenganzira bwawe igihe utagifata bavunye nyombuso petero ntiyasohoka ntiyareka ngo agende atabonye ngo akurikira yesu arengagire gute ahinguka ntafite imbaraga zo kumwegera ntafite n'imbaraga zo kugira gute aho ngaho muri kiroho ni igihe urukundo rwakonje urukundo rwo gukunda imana iyo rwakonje ese turi kumwe iyo urukundo rwo gukunda yesu rwakonje baza baririmba ntufashwe babwiriza ngo batinze
bagira vuba ngo baturaje ubusa bateri korasi ngo bakabije basirimba wicaye ukaruha ubwo abantu bazaba baruha bavuga ngo batanga amaturo ukarakara ntawe ubukoze mu mufuka ngo yango basigaye bagira ibitoro byinshi ngo sinzi ibya oya haruhayemi mu ikanisa hari polisi y'iwe ikanisa tugira hari umuntu wazafata ku ngufu ngo atange amaturo hari uwo bari batenga ngo ntiyatanze ariko kuko urukundo rwakonje ikintu cyose gikozwe kiza kikubera umutwaro ukameregwa nabi uza winjira nyuma ugataha mbere n'ubwo n'umukirisita azayinjira nyuma agataha mbere rwarashize yarakonje arimo barafu kandi abantu bageze kuri iyo ntambwe bagira amakuru bazabirwa bafotora mu ikanisa ntimuremo kubabona akuteshagurwa bakama bagakwizisa kandi nawe wamushyira ahangaha sinzi ko yorenze umunsi bagira abantu baza bafotora bakagaha ibyo wakoze rimwe na rimwe ntibarakandagira n'ahangaha ntibaragera no ku cyo wagezeho abantu bageze ku rukundo rukonje baza banenga ibintu byose ntibatamunoza ntibaza banyugwa ntibaza bashima nubwo uwo muhereza ikanisa ngo ariyobore yovuga ko wamuvunishije ngera mugenzi wawe ngo tujye dukunda yesu urukundo rwiza ntitukaza tumugenda kure abantu benshi bari kure cyangwa tumuri mu kubona baje kwiyotesha hari abantu bakonje akagenda kwiyotesha ngo yumve ko ubona abakirisitu bazimye bateri zarazimye ni ukujya gushitura niyo mpamvu uzubona batanyugwa ijambo ry'imana ntiribaryoheye indirimbo ntiziryoshe igisirimba ntikiryoshe amaturo ntaryoshe amatangazo arayangayo nk'urupfu ntaza kundi bintu zima hari umwe gusa wahurutse aravuga ngo byamuvuye ku nzoka ariko ku nk'uko abantu benshi zabavuye ku nzoka icya gatanu bageze mu rugo iriya ku mutambyi mwumve aracyari ko agenda n'ubundi yotota tiyagumiriye aje kota umuriro w'abanzi bya yesu barakomeje ko baratukagura yesu ko baramuvuga nabi ko barasubiramo ko barirata ko bamufashe agize gute ku manywa nababwiye hariya nateraniye nubona usubiye ku nshuti wari warasezereye urumva nshuti yawe ukabona ibintu wari warihanye ko biraza ukumva bitangiye ukaza udohora ngo ariko kameme ngura abaza urabona ngo ubukirisitu ngo ntabwo ngo ubukirisitu ngo kwicarana n'umuntu uri kumwe inzoga se ngo nzoba zimwoye iyo umuntu umukirisitu uko aragenda agomba gusubira mu byo yari yarahakanye hari inshuti twasezereye sema haleluya namwe mwarazisezereye nanjye narazisezereye ngasubiza mwaka kane amaze kuza mpamvu uri kuzamuka iyo ukiri umunebwe bazavuga ikintu ukaza wama wuzuzwa ukaza wuzura izindi mbaraga zitari za yesu kirisitu twasezereye inshuti nyinshi turazibwira ngo ba nubwo n'umukirisitu asubiye mu byo yavuyemo nubwo n'umukirisitu asubiye gukundana nawe yari yarabwiye ngo ba nubwo n'umukirisitu atangiye gusuzugura ibihe byiza agatangira kumva ko yodohoraho kurisha ku muriro w'abapagani ni iki kindi gihe basaba amakuru amakuru se hari amakuru ya yesu kirisita nayo ntayo icya gatandatu yanga gutanga ubuhamya umugore w'umuja ngo yaramubwiye ngo urasa n'abo kwa yesu iyaba petero muzi petero wanyu ukuntu yahitaga avuga ariko uwo wa munsi yarabonye uburyo bwo kwijirira ngo yamahera kuri wa wundi avuge yemwe imana ni igitangaza imana izayihanganira abantu yakoreye ibitangaza ariko akamavuga ngo sinora mbasha amaye ngo gushima ngo kupfumwere ngo ahubwo nzoza mbivuga mu cyumba ayoboye
uzavuga mu cyumba ariko kuvuga Yesu uko uzatera isoni ngo tuzatugera hariya ngo icumuya kikaba kiza icumuya kiza kiza iyo ubuhamya ari bukeye iyo ari bwinshi uzubyigana uzubyigana ukumva wovuga mana yaje uku nguku nzibagirwe aho Yesu yakuye nzicare nirarire twame tugira duhage twame turyama mu mazu y'ibitabashwa abana batwubakiye twibagirwa kuko Yesu yigeze kuduhembura mwana data nyangombwa akunda kugarura ubwo buhamya ni nkaho bwamushoboye cyane uko uzarya inyama z'inkoko ikampara nibagirwa ko nigeze gutekera abana amadeshi twabuze ifaranga zo kugura inyama barize ngo bararye inyama njewe abana bararize mu bukene bukomeye barambwira ngo uyu munsi ngo natwe turarye inyama nta mafaranga mfite ndavuga ngo mana aba bana noneho ndabatuka he nari maze iminsi mbahendahenda nkazana utudagara twakabucumbu none baratwanze ndagira gute umwuka wa Yesu Kristo anyungura ubwenge ngenda nyabugogo ngura amadeshi amadeshi ni bya bintu by'amakudeshura ibinure noneho bazabikoramo amasambusa njyewe ndagenda bampimiraho ikiro mbahezi ibiceri 30 ngo nshike kubita mu mashu ngo nkubite mu mashu abana bararya noneho ngo mbone barishimye buri munsi uko ngeze nyabugogo ngatahana iki amadeshi none ubu nyine ubu nyine ubu nyine afite ubushobozi ziko ubu nyine afite ubushobozi ubu nyine ni ukuri koko zonayo mpadeka kubabwira amateka zonyo iyo data se yaguhembye natwe tumwe zambwira umutima wanjye ni njyenyine kabango wa mutima wanjye we uko uzajya inkoko numara kurya inkoko wibagirwa ko data yigeze kugutungisha amadeshi uko nzibagirwa ubutayu nanyuzemo nibagirwa ko nigeze gutera ikiraka kwihuzo nama mbigenda aho ngaho nama mbinduka igitangaza abantu bamwarambwiye ngo nawe uza wisebya nisebya sinza nisebya ahubwo zavuga Yesu uza ukura abatindi ku cavu akabikazana haleluya ubuhamya n'intwari ikomeye iziritura ibintu byose kavuga icanye magera nyuma yo kwanga gutanga ubuhamya icyakurikiyeho ni iki yarahakanye akaza yamavuga nzambabara ahantu yavuze ngo icyo ngicyo uvuze ngo tuvuze ngo singize ntiyari uwavuga ngo uwo ngo uwuvuze ngo icyo ngicyo uvuze ngo singize gute ngo singize yama yihakana yavuye inyuma bakirisitu turarangije iminota yanjye irarangiye bimeze gute muri uru rwego uhagaze neza kubera iki murangara cyangwa kubera iki turangara reka nishiremo kubera iki dusinzi kubera iki urukundo rwo gukunda imana rwakonje aregeza ndeba abagore bavuye ruguru bahagaze baje gusenga bahingutse bazanye igishoma hejuru y'ingwe yanyagiwe yashika cya gishoma capa yakubitamo ngo cyahindure ingoma yo ya nijoro ikaba iravuze akama aterura w'abana byabijaga kakariro neza gatangiye kumwinjira akama aja mu nzu y'imana urya gwara urukundo rugurumira rwo gukunda iki imana none ubu nyine mu mujyi abantu bagiye muri bona bamwe nta ncuke ngo barashorera abandi baraciye abandi bafite abakozi babakorera ariko umwanya wo gusenga ukamura bari bakomeza turara hari batuguriye mu matora umuntu wasengeye mu butayu urimo kwanga gusengera ku matora